Yo. Scribombo. Riri-san. Izera byinshi bivugwa n'abankunda, banze barambwira amagambo nayo agatinda. Ukuri k'ubuzima kuradusiga, tugasigara inyuma dufata imiyaga. Umuntu ukora imbura duhorana ahantu, nirwo rurimi rwawe rugutiza byinshi. Akenshi mutakira akagusubiza, gusa mu mutima wapfa kuko nibura cyaguteza imbaraga. Kuraba mu mutima kureba ugaseka, wajya umureba ukarira amarira kuzura ameneka adashira. Maze ko na Yesu bamukuye mu nzira. Buri icyo nkoze ndabara abantu dukora amabara, ubona bagusekera mu mutima bakubara. Ni byinshi badukorera, kenshi badukenera badusaba ubufasha, kenshi badukenera badusaba ubufasha, badusaba. Zera byinshi bivugwa n'abankunda, pansi barambwira amagambo nayo agatinda. Ukuri k'ubuzima kuradusiga, tugasigara inyuma dufata imiyaga. Umuntu ukura imbura muhorana ahantu, nirwo rurimi rwawe rugutiza byinshi. Akenshi mutakira akagusubiza, gusa mu mutima wapfa kukura imbura icyagutiza imbaraga. Kurama umutima ureba ugaseka, wajya umureba ukarira amarira kuzura ameneka adashira. Ibaze ko na Yesu bamukuye mu nzira. Buri icyo nkoze ndabara abantu dukora amabara, ubona bagusekera mu mutima bakubara. Ni byinshi badukorera, kenshi badukenera badusaba ubufasha. JP ndavuga iyo miziki kuva kera mu buzima, ntabwo njyewe njya ndira, nuko ubuzima mbubona nakozanye na byinshi, mbona ubuzima butsinda, gusa nzanatsinda nzagera ku intego yanjye. Abana baraseka niga nshaka abakobwa, abana barira nanjye nkomeza imbere. Bazavuga byinshi bazanandirira, gusa imbere yanjye hariyo byinshi byiza. Nahamagaye benshi bampa urukundo, gusa nta n'umwe mbona, bose barababaye. Ubuzima buragora, ishuri ni igitangaza, nawe ni igitangaza. Nizeye byinshi, abana baranagenda. Nakoze byinshi ubuzima budukanda, nabonye byinshi gusa abana baraza. Gusa intego yanjye ni ukuvuga ati izera byinshi bivugwa n'abankunda, pansi barambwira amagambo nayo agatinda. Ukuri k'ubuzima kuradusiga, tugasigara inyuma dufata imiyaga.